Banyarwanda kazi, banyarwanda bakunzi ba radio iteme, banyamuryango b'urunana nyarwanda ruharanira impinduka, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro. Nubwo tuzi ko hari leta yabima, ariko reka tubifuriza amahoro y'Imana, ayo nta muntu wayatangira. Kandi by'umwihariko abantu bari muri uru rugamba rwo kwamagana urugomo, kwamagana inabi iterwa na leta ya FPR, usibye ko nubwo tuyita leta nabyo tuba twayubashye, ubundi ni mafia. Urebye imikorere yabo ya buri munsi ni mafia. Ibyo rero turabyamaganye, tuje mu kiganiro musanzwe mumenyereye. Rubyiruko kanguka, kuva twatangira iki kiganiro twababwiye ko urubyiruko rugenda rwitabira ibi biganiro, urubyiruko rugenda ruhaguruka mu guharanira uburenganzira bwarwo mu gihugu cyarwo. Ntabwo ari igihugu cya FPR, ni igihugu cy'Abanyarwanda, by'umwihariko urubyiruko, mizero y'ejo hazaza. Birumvikana rero ko kuba FPR binyuze kuri Perezida Kagame, Kabarebe n'abandi bose bakorera FPR, inkoma mashyi, abamotsi bayo, birumvikana yuko mutwena ntago dushaka gutukana, ariko turavuga ibintu uko biri, kubera ko ibikorwa bya FPR bituma abantu babura ubuzima, bituma abantu babaho nabi. Ibyo rero tuguma kubyita amazina yabyo. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko abo bantu bose bigaragara ko bagenda baruga urubyiruko, bikaba bituma amizero y'igihugu cyacu y'ejo hazaza agenda aba mabi. Niyo mpamvu twahagurutse kugira ngo ibyo bintu tubikosore, tubigarure mu nzira nzima. Abantu bashobora kwibaza bati muravuga kuri radio gusa, ni amagambo nta bikorwa. Ibyo ngibyo amateka azabitwereka, kubera ko na FPR ihaguruka ngo irwane intambara cyangwa urugamba rwo kugira ngo ibohoze Abanyarwanda. Yashoje intambara, yaje kuvamo ibitambo byinshi, amaraso menshi yaramenetse, haba jenoside, impunzi ziricwa hirya no hino, no muri gihugu cya Zaire impunzi ziricwa, abantu baguhunze ariko ukabasanga aho bari ukabica, ukabica urubozo. Ibi ngibi ni ibitambo by'Abanyarwanda byabonetse, umusaruro wabyo kuba ari igitugu kibakandamije, kibateza inzara, ubukene, ubusumbane bukabije, ni ibintu tutagomba kwemera nk'Abanyarwanda, kubera ko igihugu ni icyacu. Niba dukunda igihugu cyacu, tugomba gukora ibishoboka byose tukakirengera mu buryo bwose bushoboka. Ubukana bwa mafia ya FPR itegekwa na Perezida Kagame, uko bugenda bwiyongera niko natwe tuzongera ubukana, kandi inzira zose zishoboka zo kugira ngo twibohoze nk'Abanyarwanda tuzazikoresha. Reka mpe ikaze urubyiruko, mbanza gushimira cyane ku butwari bwarwo. Abantu biyemeje guhaguruka bari mu gihugu, muzi ibyabaye kuri ba Karasira, ba Tewo, ba Rashid, ba Cyuma Hassan, ba Idamange, ba Mushayidi n'abandi bose bafungiwe ubusa mu gihugu. Ibyo byose ntabwo byigeze bitangira abantu, intwari mu gihugu cyacu ziracyahari, kandi n'ejo zagenda ziboneka ziyongera. Uyu munsi turi kumwe n'abagize urubyiruko, harimo turi kumwe n'abantu batatu, umwe mumumenye ejo bundi ariko dusanzwe tuganira, abandi musanzwe mubazi, hari n'abandi tuganira benshi bataratinyuka cyangwa se batarabona uburyo bwo kugira ngo baze nabo batange umusanzu wabo. Ariko ibyo byose ntabwo babikora kubera ngo ari abanyabwoba, babikora kubera igitugu ndega kamere cya FPR. Birazwi ko abantu iyo banenze FPR, iyo ibifata nabi ikabahohotera, abidafunze barwa irengero, abandi bakicwa. Ariko ubwoba nibushira, mwese mugahaguruka mukagenda mwiyongera nk'uko tubibona, FPR ntacyo izakora. Reka mikaze abo turi kumwe mu mbabare, ndagenda mpera ku mutoya nganisha ku mukuru. Ngabo turi kumwe, wasuza abadukurikiye. Ngabo wava kuri mitu ugasuza abadukurikiye, bidakunze nda ya ku wundi wenda uze kuza gusuza nyuma. Yes, ndakumva Ngabo. Mwiriwe neza, ndabasuhuje mwese abavandimwe. Komera cyeka se. Ndabasuhuje cyane, ndatumaze iminsi tuburanye. Yes, uri amahoro ariko. Ndamahoro cyane, ndasuhuza n'uwo muvandimwe mushasha waje. Yes. Akomeze nawe akangure n'abandi bagenzi bacu baze tuvuge ku bibazo by'igihugu cyacu, kuko ni twebwe tugomba kubyikemurira. Nicyo murambwira abantu benshi cyane, nanjye abo duhura nabo tuganira.
Yes. Gusa nyine tunibutsa abantu ko tugomba kugomeza kugaragaza umutima wo gukunda igihugu. Ndabona abantu twigisha abantu benshi cyane kwirwana, ariko tugomba bakivugira ibibazo byabo bafite, ariko tubibutsa no gukunda igihugu. Ndasubiza ubwo abantu bose bakunda igihugu muri rusange. Ndumva ari icyo naba mvuze muri aka kanya. Urakoze cyane, kandi mu bantu bagaragaza ko bakunda igihugu cyabo bakigira. Reka nkurikizeho David Kayitare Inyaga. David wasuza abadukurikiye. Yora murakoze. Mbere na mbere reka mbanze nsuhuza abo turi kumwe mu kiganiro. Ngabo, wowe Ashiri kumwe na Adam. Ndabasuhuza cyane, mukomere cyane kandi mukomere ku muheto. Ndasuhuza n'abanyarwanda bose aho bari hose kandi mbihanganisha kubera iyi ngoma mbi y'igitugu itegeka u Rwanda. Bari mu Rwanda ni twebwe tubizi cyane, n'abari hanze kandi bose ndabihanganisha muri rusange. Urakoze cyane. Urakoze cyane nawe David ku butwari bwawe. Ntatinze reka noneho nsuhuze cyangwa se mpikaze Adam Rugero. Urakoze Ashiri kuma ikaze, urakoze kumba ikaze. Nanjye ndasuza abo turi kumwana mu kiganiro. Ngabo ndagusuhuje, Kayitare nawe yambu mwese mugira amahoro. Komera cyane, nawe turakwifuriza amahoro. Reka dutangire ikiganiro nyirizina, twe gutindira abakunzi ba radio iteme by'umwihariko abakunzi b'iki kiganiro cya rubyiruko kanguka. Reka manze mbaho ubutumwa. Hari ubutumwa buturuka kuri bamwe mu bayobozi b'urunana nyarwanda ruhana impinduka, bubashimira ku bwitange bwanyu no ku butwari bwanyu. Usibye namwe, hari n'abandi mu banyepolitike nabo babashimira kuri ubu bwitange bwanyu. Hari abo dufitanye imikoranire barabashimira cyane, n'abandi bagenda babumva. Muzagende murebe commentaires ziri kuri YouTube mu biganiro mukora, mwese barabashimira kuri ubu bwitange. Kandi hari n'abandi bari mu nzira bazaza bakabasanga, harimo n'abari n'abategarugori. Ubwo rero tudatinze, ndagira ngo tuganire uyu munsi ku byo twari twemyejeje kuganiraho. Hari amakuru mashyashya yasohotse mu kanya, ariko siyo yibanze. Ni amakuru twabonye ku gihe avuga ko Rusesabagina na Kalix Sankara bashobora gufungurwa mu minsi iri imbere ku mbabazi za Perezida Kagame, nk'aho agira imbabazi. Reka ako wenda karagaciyemo, tujye ku ngingo nyamukuru. Ingingo nyamukuru twifuje kuganiraho uyu munsi, birumvikana ko tuba tuganisha mu kugira ngo abantu bikure mu bwoba, abantu mureke gutinya kadahumeka. Iyi mafia ya FPR, ibyo twita ngo FPR Kagame. FPR, impamvu tuvuga ngo FPR Kagame ni ukubera ko ya mahame umunani yaje kuba icyenda agenga FPR, arimo guca ubuhunzi, kugabanya ubusumbane, demokarasi, kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, kugira ibiki byose, ni amahame icyenda yanditse, ariko nta na rimwe rikurikizwa. Kuki bidakurikizwa kuri twebwe? No kubera kamere mbi z'abantu bategeka FPR. Ibi kandi mbivuge abantu batagira ngo turabafana ba FPR necessairement. Na MLND yari ifite ibintu byanditse neza, na MDR parlementaire ifite ibintu byanditse neza. Nubwo wenda harimo kugabanya wenda akarengane kari karakorewe ngo imbaga nyamwinshi, ariko ibi byose impamvu tubitindaho tunabigarukaho ni ubwe escrow, ubutekamutwe bw'abategetsi bagiye baranga amateka y'u Rwanda. Baza bavuga bafite akarimi keza, ariko mu bikorwa ugasanga hari ingaruka zikomeye cyane zirebana n'ubuzima bw'abanyagihugu, zirebana n'imibereho myiza y'abanyagihugu. Uyu munsi tugegwana ku buryo iyi FPR ya Kagame ari mafia, ni organization teroriste, abantu bakoresha iterabwoba, bakoresha terror. Ni ubwoba bukabije bituma tuvuga ngo terorisme. Ni abantu bakoresha terror kugira ngo bakandamize Abanyarwanda, mu bundi buryo bakaba abantu bahakirizwa ku bantu batandukanye bari kuri iyi si no muri Afrika, bumva ko bagomba guhora basahura Afrika uko bishakiye, umunyafrika agahora ari ku nkeke ubuzima bwe butabungabungwa. Niho twagiye tubona abantu bambukiranya inyanja
bajya bashaka kujya za Burayi za Amerika na za Canada kubera ko mu bihugu byabo batabayeho neza. Abenshi muri abo ngabo ni urubyiruko, abenshi baguye mu nyanja ya Mediterania, ni tsembatsemba rikomeye cyane kandi rigirwamo uruhare n'abategetsi babi batareba inyungu z'umuturage. Muri abo ngabo Perezida Kagame ari ku isonga. Ugiye kureba amahitamo ye yakoze kuva yaba umuntu ukomeye mu myanya y'ubutegetsi, urabona ku mutwe we hariho miliyoni z'impfu z'abantu b'abanyarwanda n'abanyamahanga, abazwi n'abatazwi. Ariko se ariwo ngiye kubaha ijambo mbabaza, iyi FPR Kagame yiyemera ku banyarwanda iterabwoba abasirikare kuri metero 50 ariko inzara imere n'abaturage, ubusumane imere n'abaturage. Iyi FPR ngiye mbona ari kadahumeka, ikintu kiyifasha n'ubwoba bw'abaturage. Birumvikana ko ubwoba yarabubibye. Ntiwizere umuntu, ntiwizere Davide kuko ashobora kuhita ajya kugutanga muri DMI, ntiwizere Ngabo ashobora kujya kugutanga, ntiwizere Adam ashobora kujya kugutanga, hanyuma se ntanga inzara iri mukunyica iravaho. Ntanga abo bose bagize ubwoba bakabyubahiriza ntago bapfuye. Inzira ni ebyiri, niba FPR igomba kugumaho uraceceka izakwica, nunavuga ishobora kukwica, ariko mwese nimuvuga mukarengera uburenganzira bwanyu FPR izavaho. FPR ahantu igeze n'amakosa yakoze ntabwo ikiri organization twakwibandaho cyangwa se twashingiraho yuko ifite ububasha n'ubushobozi bwo kugarura ibintu mu nzira nziza. Ni organization yagaragaje ko irengera inyungu z'agatsiko k'abantu bakeya n'inyungu z'abanyamahanga cyangwa abanyafurika bumva ko bagomba kubeshwaho no gukomeza gusahura Afurika kugira ngo bigereho, bagakandamiza Abanyarwanda, bagakandamiza n'Abanyekongo n'abandi bantu hirya no hino. I FPR Kagame ngiye mbona ari kadahumeka, niho tugiye gutangirira. Dore na Rusesa bagina baramurekuye, hajya ari ngo nta pressure ngo ikora hano, nta pressure. None se ko muvuga ko yakoze ibyaha mukaba mwarazanye abantu benshi bavuga ko bagizweho ingaruka n'ibitero ngo by'umutwe yari ayoboye FLN, ibyo byaha mwari mwaribeshye byavuyeho? Hanyuma se ko mwavuze ngo u Rwanda ntirukinishwa ngo ibyo mwakoze murabikora? Perezida Kagame ni wowe mbwira uvuga ngo kugira ngo murekure Rusesa bagenda ngo bazabarase, ubu se haba hari ikibombe babarashe kikubise Kigali cyatumye mvuga ngo baraturashe tujye kumfungura? Iryo terabwoba rivanzemo no kwiyemera nibyo tujye kuganiraho. Reka mpere kuri Adam Rugero, ubwo mpereye ku mukuru muri mwebwe. Adam, iyi FPR Kagame kadahumeka, twise na Marie Antoinette kubera uburyo Marie Antoinette yimye abantu umugati, yabonye abantu babuze umugati ati nimujye gushaka gato, nimujye gushaka cake kandi n'umugati bawubuze. Iyi FPR Kagame kadahumeka ubu ngubu bavuga ko ishingiye kuki? Abanyarwanda cyane cyane mwebwe urubyiruko, ibibazo yabateje n'ubu ngubu itarimo gukemura ikabajyana mu ntambara ya Kongo, ni ibibazo mwumva mugomba gukemura gute? Ndagira ngo ijambo utubwire iyi FPR Kadahumeka, abantu bakwiye gukomeza kwitinya cyangwa bakwiye guhaguruka bakirwanaho bakarengera uburenganzira bwabo, bagafatana bagafata urunana mu kurengera uburenganzira bwabo, hanyuma ikibi cyaje mu Rwanda kikava? Ijambo ni ryawe. Ashire, urakoze cyane kugwa ku ijambo. Ikintu nakubwira kuri iyi ngoma, kuri FPR abantu babona, ubundi FPR yahawe ka carton rouge kubera iki? Yari ifite inkingi yajyaga yishingikiriza, ariko izo nkingi zagezeho zivaho. Donc izo nkingi zari ziyifashe yajyaga yicumba zavuyeho, ubu yahawe carton rouge. Niyo mpamvu muri iyi minsi ari urubyiruko, ari n'abanyarwanda muri rusange, hagiye kubaho donc impinduka zihuse, kandi buri wese agomba guparticipaho kuko urabona nk'urugero ubu harimo kuvugwa ubukene hano mu gihugu,
harimo kuvugwa inzara harimo kuvugwa akarengane ariko donc source y'ahantu bakuraga izo mbaraga n'ayo mafaranga ya yumabuye bacukuraga muri za Congo ubu byose byarahagaze ubu noneho bari guhimba ibinyoma no kugira ngo biyerurutse aho usanga bakora nka bimwe mu manama ngo urubyiruko ngo muzadufasha ngo urubyiruko ngo ni mwebwe ntore ni mwebwe nkingi z'igihugu ariko ukibaza iki kibazo ni gute wakwitabaza urubyiruko wowe utagaburira ni gute inka udaha ubwatsi wayibaza umusaruro kuko urakama inka utagaburira donc uramutse ukamye ugakurura umusokoro hano hari ikintu situkubyiruko ndavuga kubyo mbona hano muri gitarama kabonyi abana babaye abarakare ntabwo ari uburakare bakuranye ahubwo barakaye kubera situation babona ntabwo uzaba uri umuyobozi uze ubwire urubyiruko ngo muze ngo mujye gukora ibi toko babaye nk'ingorofani kusa ariko ubikora we akunguka urafata urubyiruko ukarushora muri Congo ikibazo twibaza aba bana bacu bari gupfira muri Congo bari gupfira nde ntabwo ari igihugu cyacu bari gupfira ngo tubimenye ahubwo agatsiko ni za nyungu ziza zikajya mu bantu bamwe gusa ukibaza ati fate nk'urugero hano muri za gitarama hari umubyeyi uherutse kujya kuri gereza asanga umwana we nawe uhari arabaza ngo kumeruka afunzwe arihe yasohotse ryari mwamufunguye ryari hahandi bafashe bamwe mu bana kuvuga ngo umwana yibye inkweto bakamukatira amezi 8 ariko umubyeyi yagiye akamubura uwo mubyeyi baramubwiye ngo naceceke ngo nihagira n'ibinyamakuru bazabyumvana ngo bazamurigisa ngo azabura ubuzima bwe nkibaza iyo niyo bita terroriste kuko uwo mubyeyi n'ubu arahangayitse ntabwo azi ko umwana we ariko cyangwa atakiriho ariko icyo kizwi nuko atagiye wenyine kandi hari benshi basohokanye bajyanye bivuga ngo barabambukanye babajyanye iyo hirya mu ntuzanga muri Congo n'uwo mwana ashobora no kuba yaranaguyeyo ikiri hano ni ibintu bikorwa bya mafia n'ubuteroriste doka abantu bameze nk'aho bari kwiyahura bameze nk'aho bari ku munota wa nyuma kuko ibintu barimo bakora ibintu barimo gushyira mu rubyiruko ariko maze kwibona urubyiruko rwinshi rwamaze kumenya ukuri rwamaze kumenya doko position yaho rwahagarara kuko ntabwo wambwira ngo uzubaka amazu umuryango wawe uhanze umbwira ngo wowe ngo hari iterambere ufite ese kuki ibikorwa badatinya kubikorera hano n'imiyo miryango yabo bakayigizayo bakayikuraho byenava ni ukuvuga ngo nabo bazi ko isaha arubitira azasifura bagahirima bakavaho kandi kuvaho kwabo kuzihuta kubera ko ibikorwa bakoze ni ukuri nta muntu uzaba kumvura wa mugani wa wa mugabo nta n'uzanabaringera nahoze nganira n'umuntu umwe n'umwana twiganye ari akora imirimo imwe ya leta ariko yaje kumbwira ati twafashe icyemezo kimwe tagatsiko kazajya katwohereza ahantu aho kugira ngo turenganye umuturage tumuburire kuko naje kuransanga ni igikorwa cyiza umuntu yaba bifitemo kuko bambaze kumenya ukuri niba umuntu akohereje ahantu ngo mujye hano aha hose ngo hari abanzi ngo hari hadubi abana bafite icyo bita jijema barimo barareba ese uyu muntu twohereje kuki wasigaye kandi wareba ugasanga ibyo aboherejemo ingaruka ni bo zizagira
ariko uwo muntu ntabwo azaba ari kuko ashobora kubihakana. Bivuga ngo iki gihe ni igihe gikomeye kandi kiri kutwereka amateka ari imbere, kuko nta gihe gihari agatsiko gafite. Adam ihangane gato, kare wavuze ngo inkingi za mafia ya FPR zirimo kurangira cyangwa zarangiye, uti bahawe ikarita y'umutuku, nuvuga ngo n'ikibuga bakineragamo ni nkaho bakivuyemo, ariko izo nkingi utanazisobanuye watubwira nk'urugero rw'inkingi washaka kuvuga izo arizo, nk'ingero nk'ebyiri cyangwa eshatu z'inkingi wavugaga, hanyuma turaza duha ijambo na Kayitare agira icyo atubwira. Urakoze cyane, aho ngaho nari kuza kuhagarukaho. Umugabo umwe yahagaze mu bandi bagabo ngo hano nta pressure, ngo hano ngo kugira ngo wenda nibyo nari mbifatiyeho ku rugero rw'uriya musaza uvuye muri Rusesabagina n'uriya muhungu we yari abanyarwanda ngo ntibishoboka ngo hano ngo gusa ngo bavamo bati banyuze hisi. None urumva ubu twibaze tuti bakuwemo noneho bigenze bite? Bombe yarashwe se? Indege yaje se? Sukwayise? Mige se? Doko iyo nkingi itumye afata icyo cyemezo, ni nayo izatuma afata icyemezo cyo kuko mu kibuga yavuyemo niyo carton rouge navuze. Ubu ikibuga barimo bari gushyiramo donc abaramplace, burya ikipe yashyizemo abaramplace bayarangiye, bivuga ngo abari nta imbaga zashize. Umuramplace yaje agasanga agiye mu banyantege nke, nawe umunyantege nke. Urakoze wenda nabangarukiye aho. Yego, urakoze cyane. Reka twumve Kayitare kuri ikibazo narimbajije n'ibyo mugenzi wawe Rugero avuze, ijambo ni ryawe. Muvandimwe Kayitare, ntabwo tukumva neza, wakura kuri minute tukakumva. Kayitare ndabona ari kuri mute. Kayitare waba utwumva? Wenda twakomeza. Yes, reka duhe ijambo Ngabo. Ijambo ni ryawe. Gira icyo uvuga kuri ibi bibazo byose turimo kubona ku Banyarwanda n'uburyo uretse gato Ngabo. Ndabumva neza shuri. Okay. Ngabo ba wihanganye, Kayitare abanza arangiza urahita ufata ijambo mu kanya. Kayitare, kuri ibi ngibi Adam Rugero avuze no kuri kiriya kibazo nabaje by'uko abantu baratinya FPR, ariko FPR Kagame ni kadahumeka, kwa kundi utereka ikintu mu murima inyoni zigatinya kubera ko zibona ikintu gihagaze, ariko mu by'ukuri kiri inanime ni ikintu kidafite ubugingo, kidafite roho. Ijambo ni ryawe David. Urakoze muvandimwe, atire ijambo kandi ndishimira ko twagize ikiganiro cyiza, kandi turi buze no kugira ikiganiro cyiza, kuko ibitekerezo ndumva ari ibitekerezo byiza cyane, amakuru ibintu byose ndabona biri mu murongo mwiza cyane. Umuvandimwe avuze ko ibintu bishobora kuba nta gisasu, nta sikoyi, nta bombe bayeho mu Rwanda, ariko birimo kugaragara n'uyu munsi ko hari ibintu birimo kugenda biba byavuzwe na Perezida wa Repubulika, ko bishobora kuba hari bombe zatewe cyangwa se indege zateye. Ibi ni ibigaragaza yuko FPR ahantu ihagaze uyu munsi ashobora kugira ikibazo gitunguranye kandi kiri surprised ku bantu bamwe bizera yuko iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gishobora kugira amahoro ari uko habaye intambara. Ijambo rikomeye, ijambo
ni intwari ikomeye ijambo rishobora kuba bombe nkuko ubona abavandimwe aba bantu Rutesa Bagina na Kariste Sankara ndi kubona bashobora gufungurwa niba batanafunguwe kuko itangazamakuru hano mu Rwanda ntago riba ryisanzuye n'utungutu tuba turimo kubona tuba dutegereje kubona ibitangazamakuru bifite ukuri bya BBC n'ibindi kuko biri hano mu Rwanda ntago tubyizera rero kuba FPR irimo kugenda igaragaza intege nkeya yisubiraho aho Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko keretse ingira ngo Amerika iteye u Rwanda ari nk'uwenda babatwara ariko ibi ngibi ntabwo bihagije ibi ngibi ndabyishimiye cyane kuba hari abantu bashobora kurenganurwa hari abantu bashobora guhabwa ubutabera ariko batabuhawe n'iyi leta ya FPR kuko gutabaza ubuvugizi wakoze ubuvugizi nakoze hari n'abandi benshi cyane hari ibihugu hari Amerika hari n'ibindi bihugu byinshi bigiye bitandukanye iyo pressure ayo magambo iyo niyo bombe nibyo bitumye aba bavandimwe aba bantu bashobora kuba bava muri gereza cyangwa se bakava muri bakarenganurwa ariko ntago barenganuwe na FPR ntago barenganuwe na Perezida Kagame kuko ndifuza ko twazatumira hano umunyamategeko hano usobanukiwe iby'amategeko kuko ntago ndi umunyamategeko ariko muri mu bitekerezo mfite ntago ntekereza ko umuntu wakoze ibyaha by'iterabwoba umuntu washinzwe ibyaha by'iterabwoba agakatirwa imyaka 25 ahabwa imbabazi ntago mbizi neza niyo mpamvu ndimo kugusaba kugira ngo tuzatumire umunyamategeko adusobanurire neza n'abanyarwanda basobanukirwe muri rusange bamenye yuko atari imbabazi bihangane gato mfate umunota umwe mu by'ukuri iyi kesi yasize Bagina kuko tuzatumira abanyamategeko kandi turabafite barahari bakunda raditeme bakunze no kugira kuri raditeme tuzabatumira ariko ikibazo cya Rusesa Bagina ahantu amahanga yibanzweho ku mategeko mpuzamahanga ni uburyo yafashwe n'uburyo yagejejwe mu Rwanda icyo nicyo cyari ikibazo nyamukuru cyatumye n'amahanga aguruka avuga ati ibi ngibi ntago bishoboka ko igihugu leta dufasha ko leta FPR riga ntakintu ifite ntakintu ihagazeho ifashwe n'inkunga z'amahanga no gusahura igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta bindi ifite n'imisoro yaka abaturage n'abaturage bakenya ibi rero byibazweho bavuga ati ni gute leta duha inkunga dufasha yiha gutangira gushimuta abantu nibitanye gushimutira abantu za Dubai ejo izabashimutira muri Amerika muri Canada ndahehe ibi rero uwihaye kubikora ariwe Perezida Kagame afite icyo bita ngo esprit hegemonique kumva ko ari umuntu ukomeye uri hejuru y'amategeko ushobora gukora icyo yishakiye ku isi no mu Rwanda no muri Afurika ibintu bikagenda uko byakabye kugenda ayo makosa yo mu myumvire ye ni nayo yatumye n'ikibazo cyo muri Kongo kimukomerana kandi akaba ntagaruriro rihari bikaba binagaragaye ko amategeko mpuzamahanga amurusha imbaraga kubera ko niba ko kubyo bavuga bagiye kurekura Rusesa Bagina twizere ko bazamurekura ni muzima batamuhaye twatuzi niba koko bagiye kumurekura biragaragaza ko amategeko mpuzamahanga arusha imbaraga uwo muntu wigeze kagarara komeje ijambo rufite urakoze cyane kunyunganira ariko ubwo mpise mbonamo ibintu bibiri nge nabonagamo kimwe hari ku violating amategeko mpuzamahanga yo gushimuta cyo ni cya mbere ni nacyo gitumye abo bavandimwe abo ba gabo bashobora kuba babona amahirwe yo gusohoka muri gereza hari noneho no kurekura nubwo njyewe mbyishimiye ko barekurwa ariko amategeko ya hano mu Rwanda ntabwo niyo mpamvu nabaye doubted ntagusaba kuzatumira umunyamategeko ibyo ngibyo reka tubyihorere wenda tuzashaka ikindi kindi mwanya dukore ikindi kiganiro ku bijyanye n'ibyo byarusesa Bagina n'ayo makuru meza yuko yari kuba ariko mbere yuko David ahanze mvuga akantu gato cyane mu by'ukuri iyo wakoze icyaha
amategeko aragukurikirana aho waba uri hose habasigaye kurebe rero mu mategeko mpuzamahanga procedure inzira binyuramo kugira ngo ukurikirane ese urakurikiranwa mu gihugu wakoreyemo icyaha urakurikiranwa mu gihugu wabagamo igicyo cyaha wagikoze cyangwa urakurikiranwa mu gihugu kirimo abantu wakoreye ibyo byaha ibyo byose rero inkiko zirabiganira ibihugu bikabiganira mu buryo bwa diplomasi mu buryo bw'ubutabera bakagira icyemezo bafata ariko aho ngaho nandwo turahagera aho twari turi kibazo cyari gihari ese leta y'u Rwanda ifite ububasha bwo gufata umunyarwanda ivuga ngo uyu yakoze ibyaha ndamushimuta muzane mu Rwanda mukoresha icyo nshaka ibyo ngibyo nibyo byari bishingiyeho ariko icyo uvuga n'icyo koko tuzashaka abanyamategeko bazi badusobanure neza izo procedure uko zikorwa bayisobanukirwe ijambo rero warikomeza ariko tuganisha cyane kuri iki kintu FPR Kagame mu byukuri no organization abantu bagomba gukomeza gutinya igakomeza kwica abana b'abanyarwanda bamwe bica imena amaraso abandi baburirwa irengera abandi bicwa n'inzara abandi bajya gupfira yo muri Kongo mu ntambara itatureba itagumye no kubiriho ikintu cyo shaka wenda watindaho nabishoboka ijambo ni ryawe afaze cyane mvandimwe EFPR iyobowe na Perezida Kagame ahangaha mu Rwanda n'organizasiyo cyangwa se n'abantu bishyize hamwe kugira ngo barebe inyungu zabo zitandukanye no kureba inyungu z'abanyarwanda muri rusange kandi arizo nshingano bafite kubera ndabivugira iki ndabivugira ko ndagaruka ku bintu byo gufunga uyu munsi mu mbabarire kuko ntabwo ndi kuvuga kuri rusesa bagina nari ari amakuru ari current ariko ndashaka kuvuga yuko FPR yazanye strategy yo gufunga abantu bisobanuye ko itareba inyungu z'abanyarwanda ahubwo ireba inyungu zabo muri rusange ntabwo ari FPR yose ahubwo ni inyungu z'abantu bamwe on top bamwe na bamwe bakeya bo muri FPR nibo babyungukiramo inyungu bakuramo nizi cyangwa se inyungu babe bateganya gukura mu ikandamiza muri terrorism bakorera abanyarwanda nizi ni inyungu zo gutinda ku butegetsi ariko bibeshye ko iyo ukoreye n'aba bantu ukaba yoboza igitugu cyangwa inkoni y'icyuma ubuta utarimo gushaka ejo hazaza cyangwa se kugira ngo utinde ku butegetsi iryo ni ikosa rikomeye ryakozwe na FPR byo gutekereza ko gufata abantu kabashyira nk'abantu nk'ibihumbi icumi kabashyira nko muri kontineri murayizi ukuntu iba ingana ntabwo ntekereza yuko abo bantu bashobora kugukunda ntago bashobora gutekereza ko uri umuntu muzima bakurikiye niyo mpamvu mbona yuko FPR yayobye aho kugira ngo ikorere neza abantu aho kugira ngo ihe abantu bwisanzure aho kugira ngo ihe abantu butabera aho kugira ngo ireke guhiga abatavugana rumwe nayo ibahiga bukware nk'ibisambo nk'abajenosideri dore ko ubu ngubu umuntu wese nanjye David Kayitare urimo kuvuga ubu ngubu hari abantu bambwira ko nakoze jenoside ibyo ngibyo nibyo byubatswe na FPR mu banyarwanda ko umuntu wese Kayitare bakwita ko wakoze jenoside yihe wakoze jenoside yakorewe abanyarwanda yakorewe jenoside yakorewe abatutsi kandi mu byukuri uri umuntu warokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko bakakwita umujenosideri kubera ko mfata umwanya nkanenga kubera ko mfata umwanya nkasobanura ibya FPR kubera ko njyewe ndi kuri tele nkavuga ko bitagenda neza nkavuga ubwicanyi nkavuga ubugambanyi bwakozwe na FPR nkavuga ibyo nabonye muri 1994 nkavuga ko habaye ibintu byo bita inama abantu bitabiriye inama na n'ubu ngubu ntago baragaruka mu byukuri njye mbona ko bapfuye kandi niko binameze ariko ndasaba abo bantu ba FPR cyangwa se abo bavuganira FPR ko gusa ikintu kiba kibabaje
nuko haba harimo abana bato batabizi bafata buhumyi ibyo bigishwa ntibamenye amateka nyayo ariho nshingira mvuga nti amateka nyayo agomba kwigishwa hakamenywa ibyabaye hakamenywa ibyo FPR cyangwa se iyi regime ya FPR na Perezida Kagame yahishe ngarutse kuri ibyo ngibyo wari ubuvuze yewe David Kayitare narokotse genocide yakorewe abatutsi hari n'abandi benshi bayirokotse aba abo yahitanye Imana ibahiruko iruhuko ridashira hamwe n'abandi noneho batajya bibukwa bapfuye muri kiriya gihe hari abapfuye mu ntambara iyo muri 90 hagati ya 90 na 94 hari abishwe hari impunzi zagiye zicwa hari abo basanze muri Congo izo ni inkotanyi zabasangagayo ubu bwicanyi bwose nakirize nize nyuma ya genocide ariko nta kimwe nigeze numva bavuga kuko njye narabyiboneye kandi nagiye nkora research ku giti cyanjye ariko ibyo byose ibyabaye nyakuri ntago bivugwa ahubwo havugwa killing machine abantu bagakoma mu mashyi hakavugwa ndakwica ndakurasa ibyo ngibyo nibyo abanyarwanda cyangwa se urubyiruko baba bashaka kumva ariko mu by'ukuri ibyo ngibyo byose ndabona bigiye kurangira kuko biri mu nzira kandi ibimenyetso birahari iyo uvuga ko kurwana kuri social media cyangwa se gutanga ibitekerezo nk'ibi ngibi ndimo gutanga nta musaruro byagira byakuraho leta ibi byose biba bigaragara ko ishobora kuvaho kandi kubera amagambo ariko amagambo ni bombi ikomeye kurusha niriya actual bomb irimo nyukiriya cyangwa se izindi chemicals zica abantu ukuri ndatekereza ko ukuri kuzatsinda kurusha ikinyoma muvandimwe wafata ijambo ndatekereza ko natsinda cyangwa wabivuze kandi urakoze ibitekerezo byawe David nizere ko ntaguciye mu ijambo ariko urakoze cyane kuri ibyo bitekerezo ngabo abantu bari bagukumbuye ngabo mu kwezi kwa mbere n'utari kwa kabiri waravuze uti ngiye gutanga ubutumwa mpe ubutumwa urubyiruko yirwaneho umunyerondo naza kugukubita wirwaneho ntiwane ko gukubita naza kugukubita wirwaneho kandi ko kuri nawe nakubata ni mafia ugize twakubaha mafia ngabo iyi FPR kadahumeka ibi byose biri mu kuba cyane cyane ikibazo cy'inzara uzi neza n'ikibazo cy'abana harimo abana bamwe muziranye ntabwo uri ubwo amazina yabo ariko bamwe muziranye bamaze kugwa muri Congo n'abandi bakiri muri Congo ibi bintu Kagame arimo gukorera abanyarwanda ibi bintu FPR ya Kagame gukorera abanyarwanda bihurirana n'uko bino kugenda bigaragara ko nta n'intege ifite n'iki wabwira urubyiruko ariko wenda bagenzi bawe bavuze niba hari icyo ubunganiraho cyangwa hari icyo wongeraho cyangwa se n'ikibazo ukibaze ijambo ryawe Petit Frere murakoze cyane ndabasunyine basuje muri rusange abantu bose ari kudukurikirana namwe bavandimwe banjye muri aha ngaha dore ni mwe mbyango ubu ngo dufite nyine wa hafi turakwiga ikibazo nka mwakimenya ubu n'abantu ubwo bakimenya ariko muri abantu ba mbere bagomba kukimenya kuko dusa nk'aho duhuje ibitekerezo cyane ariko ntaribagirwa hari ikintu mbishe umuvandimwe yavuze uyu wabanje kuvuga aravuga ngo u Rwanda ngo rufunga ngo Perezida Kagame ngo afunga rusesa abagina none se ngiye ari ikintu mba ntasobanukirwa buri munsi nubavuga ko Kagame hari ibyaha ashinjwa donc hari ibyaha yagirizwa nyine bavuga ko yakoze cyangwa akora n'ubungubu bavuga ko yahanuye indege habye ibintu nk'ibyo nyine ari mu majwi y'abantu bashinga ibyo byaha ntawe uramufunga ubu nibaza nimba avuga ko rusesa wagina ari umunyabyaha ubu ni gute umunyabyaha afunga undi ahubwo ngiye numvaga bo bakagombye kuvuga ngo rusesa wagina afite ibyaha yakoze bakayicaraho na Kagame nk'abanyabyaha babiri noneho bafata ibyaha twakoze tubiganireho twiyunge nk'abanyarwanda
turebe cyateze igihugu imbere ariko ntago nimba ko Rusabagina ari ufite ibyaha wenyine Kagame akaba ari umwere werade akaba ariyo amufasha gufunga Rusabagina ahubwo ikigaragara cyo ni uko ari byo Rusabagina ashobora kubazi abashaka atazavuga cyangwa atazabwira abantu nyine akaba agenda aburizwamo atikanizwa bamwe bashyira muri gereza ariko buriya nimba nyine bagiye kumurekura bitegura nibwo urugamba rugiye gutangira ariko ibyo kandi mbivuyeho tuzashima Imana wenda umuvandimwe nawe yasohotse yavuye muri iyo gereza kuko ntago nimba kuko afite icyo agomba kuzageza ku Banyarwanda cyangwa hari n'undi ufite icyo azagirira igihugu akamaro ntabwo yagwa muri gereza byo turabizi Imana mu ijoro ntabwo yabyemera icyo navugaho ngiye kuri FPR mpora mvuga ibintu biza bintera ibyishimo buri munsi iyo numvise ngo ari nk'umuturage wakubise umunyerondo birambabaza kuko yakomerekeje umunyarwanda mugenzi wiwe ariko yongeye bikananshimisha nkabona ko bari abanyerondo politiki bashyirwamo mbi byo guhemukira abaturage yagize umuturage uje akamukubita bagenzi biwe ntabwo bazongera kwemererwa ntabwo bazemera kubwirwa ngo mwongere mukore ibi mugenzi wabo yagiriwe nabi bazagenda bagenda babicikaho kandi buriya kugira ngo umwana acike ku ngeso umubyeyi agomba kumucisha akanyafu akamukubita so natwe nk'abanyarwanda tugomba gucisha kuri bano bayobozi bacu akanyafu tukabashyira ku murongo mu gihe banze bananiwe kudushyira ku murongo nk'uko tubikeneye kuko njye nawe numva ibintu nta bisubiramo buri munsi njyewe ubuzima bwanjye 99% ni njyewe ku giti cyanjye ibyo wabwigejejeho rimwe ni ababyeyi banjye igihugu cyo muri rusange nta n'agace gato k'umusatsi wanjye baba bashobora kuba bafiteho uruhare ibyo kumbwira ngo ndi umunyarwanda nyine nose umunyarwanda ushonje ubundi abaho cyangwa umunyarwanda uba hanze y'igihugu kiwe kandi akagombye kuba ari mu gihugu kiwe abaho ubwo sinyira umunyarwanda nyine kuba ntaba mu gihugu bivuze ko ubwo ntari n'umunyarwanda njyewe ubu nshaka guharanira ubunyarwanda bwanjye nagaruka mu gihugu cyacu icyo nabwira abanyarwanda muri rusange mpora nsubiramo mvuga buri munsi FPR umuvandimwe mwavuze ngo hari inkingi yari ifite izo nkingi ni nk'azabaye nk'insina noneho kandi murabizi insina igeze hagati bikomeye ku buryo wanayurira ntinavunika ariko bageze ndakeka yaramaze gucibwaho igitoki kandi umutungo w'imaze igihe kinini uraburanye n'ukagwa nabo rero aho bigeze icyiza cyabo bareka kwandavura ahubwo bashyire ibintu ku murongo baveho ku mahoro nk'uko nabivuze ati Kagame nawe azambabare naziyamamaza baveho neza bitonze basubire igihugu neza abandi bayobozi bashyashya baze bayobore nabo kandi nibadakora ibyo dushaka nk'abanyarwanda nibatubahiriza uburenganzira bwacu nabo bazavaho icyo cyo bagenda bakizeye gusa FPR kandi nta kintu yamariye igihugu ngiye mbivuga nkabisubiramo nta kintu yamariye igihugu kuko nimba ari byakoze byiza birahari wenda turanabizi ariko n'ibibi nabyo birahari ese ni gute nza nibaza buri munsi nsubiramo ni gute umuntu ubuyobozi bwacu gufata abana b'abajene nge bibabye imbabazi bakabajyana muri Kongo muri ziriya ntambara zidafite igihugu akamaro bakagenda mu buryo bw'ababyeyi batabizi ariko bazi gukomeretsa imitima y'ababyeyi bacu njye nabigiye umuvandimwe namubwiye namuhaye ngira nkweka n'amafoto y'abasirikare b'abana bari kuva muri Kongo benshi ndibaza nimba igihugu gikunda igihugu kiyobowe koko n'abantu bazima batari amabandi batari abantu b'ingegera ahubwo ngewe nza mbita n'ingegera kuko ni abantu bafite inda ndende bari kujyana abana bacu mu gisirikare mu nyungu zabo bwite bivuze ngo ni amabandi ndetse bakaba n'ingegera kuko n'abantu bashaka kwikurira ibyiza gusa bagafata abantu bamwe bakabashyira mu kaga so icyo nari nshatse kuvuga muri aka kanya ntibakajye bafata abanyarwanda ngo batubone nk'aho turi ibigoryi ngo bakore ibintu bagomere batujijishe ngo babone ko tutazi ko ibintu biri kuba byose babifitemo akaboko babifitemo amaboko si n'akaboko ndetse ni amaboko abiri babifitemo zino ntambara turi kumva buri munsi Kongo abanyarwanda muri Kongo ngo bishwe ngo bageze gute nta munyarwanda ujya mu gihugu icyo ari cyo cyose ngo agende afite umutekano wagira ngo wavuze ngo barakujyana imageragere mbabazi ko amageragere ari ikuzimu ni ibintu biba bintangaza gusa nyine icyo navuga ngewe kandi zo niba nshishikariza abanyarwanda n'urubyiruko ntihakagire umuyobozi uzagukubita aguhoye ubusa uzamutimbure nawe noneho mujye kuburana sasa ariko ntuzigere uhemukira umuntu ntuzigere ufata umuyobozi umukubite
gusanga uko mubonye gusanga wa mwambukira ngo mukubite ngo ntacyo aha ariko uzaza akakubuza uburenganzira bwawe mu gihugu cyawe n'ukuri nawe uzamwihimura ibyo bitakwihimura umwereke ibyo akora nabi atari byiza kandi abo barabizi ko sebuja wabo ura mu bandi mukuru ko ibyo bashyiramo ari amakosa arabizi ahubwo ngenza muri ngo igihe kagamaza barafite ku buyobozi sebura ntabwo urukiko ruzamukurikirana cyangwa bakora ugomba kumukurikirana kuko yakoze ibyaha byinshi cyane za abana bacu bapfiriye muri Congo kubera we intambara bajyanyemo afitemo inyungu ku giti cyiwe ni nyinshi nyinshi cyane turaziza abantu bamwe barabizi tuzi abantu bagiye bapfa tuzi abantu bashimuswe ngewe tuvuga n'ingero zizwi gushasa abagina arashimuswe tuvuga barakoze ibyaha ariko arashimuswe kandi gushimuta ni icyaha nacyo tuzi ko ari icyaha gikomeye kuvana umuntu mu gihugu cyahinduka muzara mu gihugu cyawe bitemewe bivuze ngo nta demokarasi yari se niba umuntu arasoza abagina yarashimuswe ari umuntu ukomeye ntaho abashimutwa batazwi nibo benshi kigaragara ko igihugu kirimo abicanyi kirimo amabandi menshi ahubwo nawe ngo nawe yabaye nka Kisekedi muri Congo ngo asigarirwa ngo azerera ngo yatangiye kuzerera mu bihugu agenda karajya yashaje ave ku buyobozi amaraso mashyashya azayobora biriya ibintu byo kuza yivugisha ngo igihugu cyaba n'igiterwa ngo kirate bitegure bino bihugu bindi byo muri Afurika ko harimo imyigaragambyo ku bintu noneho kugira mu buryo rwacu hari ibihugu bimwe nzi neza nko muri Kenya aho usanga ngo bari kwigaragambya ngo nuko ngo ifu yazamutse na gazi wumve ifu na gazi ngo nuko byazamutse igihugu kikagiramo imyigaragambyo abaturage bakanga gukora basakuza donge igihugu kigaba agaciro kikavuga ati tugiye kwicara tubyumveho ariko mu Rwanda bo noneho hagomba bakoze imyigaragambyo nkeka ko batavuga ngo ni gazi bahera ku makara ku bijumba bagahera ku nka zabo zitakijya kurisha bakavuga buri kimwe ahubwo mbanza imyigaragambyo yamara nk'imyaka icumi hari batarumva ariko uko abanyarwanda batabikora ni uko bakiyubaha igihugu cyabo bareke rero kutwangiriza igihugu baduheze umutekano bareke kutwangiriza igihugu baduhereze ibyo kurya baturekera abana bacu dukeneye ibintu byinshi cyane bagiye batuzuzuya kugira ngo tutagera ku bintu runaka kandi nkatwe nk'abanyarwanda tuba tubibona tuba tunabikeneye uburezi bwo bwamaze gupfa kandi byifuzwa narigishwa ariko ntacyo nafashe kuko ntabwo wankiri imbere ahangaha uvuga ngo navuga icyongereza kandi ngo narize ndageza mu wa gatatu segonderi kuko urajya muri Congo umwana warangije primeri gusa akavuga igifaransa ukagira ngo ni umuzungu ujya mu Buganda umwana aravuga icyongereza ukumva nyine n'icyongereza gifate ko mu Rwanda murangije segonderi ntazi kuvuga icyongereza zihagarara ngo avugane n'umuntu icyongereza gifate ntabazi ni benshi cyane ntabwo ari ibikaba hari abayobozi batazi icyongereza ese ni gute wambwira ngo icyo gihugu ubundi ngo kizayobora abanyarwanda ngo twumve dufite umutekano tubujije kandi abantu bazabumva twibasiye Kagame cyane ni we ntawundi njyeza nzaza mvuge ngo James Kabarebe uriya we mba mbona ameze nkanjye n'ubundi sani sazi azisanga nawe ari imageragere kuko aba ariyo ntacyo abarusha ariko Kagame ni we mutwe w'ibibazo byose igihugu gifite ni we utanga oda akavuga ngo igihugu abasirikare banjye bajye muri Mozambique bajye Central Africa bajye muri Congo kurwana isani isavuze ngo in M23 ndayihagaritse kuko niwe nyirayo yahagara kandi amakuru dufite neza nibo bari kurwana muri Congo avuze ngo abantu Karasira afunzwe azira ubusa ndamurekuye niba murekura ataha yataha ni benshi navuga ahangaha nubwo bamwe ntaba nabazi ntari nabo ntazi avuze ngo abaturage bose bakeneye ibi n'ibi n'ibi runaka babibahereza nk'uko abivuga n'ubundi ibindi bikemera bategereje rero ngo umunsi umwe ngo azagende ngo ajye muri buri karere agende avuga ngo abaturage bamuheze ibibazo byabo ngo abibakemere kugira ngo noneho bongere abayobye uburari abafunga amaso babone ko yabakemura ibibazo ababeshya ibintu noneho bongere bagwa mutore yongere atuyobore ntabwo azayobora nanayobora mana yo mu ijuru azayobora abandi ngero ho yanjye ntizabiri muzayoboye kandi nzira ko hari n'abandi atazabayoroheza kuko uriya musaza igihe yakoze twarabimushimiye naveho tumujyane mu rukiko aburanishe ibyo yakoze abihanirwe azasaze neza agende yipfire arera abana n'umwuzukuru we n'abana be n'umugore we bose batuze ariko ibyo kuyobora igihugu cyacu tena
ibyo byo nibyo binanze ibi nibyo kutuyobya burasha kutuyobya bara tuyobya buri munsi ari kujya mu bihugu inama ngo zabaye mu gihugu adahari zabamo dufite abantu benshi bize bafite umutima mwiza baza bakatuyobora naza tubeshya beshya ngatugirwa atujyana mu ntambara izo ntambara nazo tujyanamo tukabona n'ibyo kurya igihugu kikagira ibyo kurya tukaba dufite amahirwe tujyane mu nzara tugire inzara ni byinshi yanganye navuga gusa biba bibabaje nyine namwe murabizi muri bakuru banjye bamwe bafite n'amakuru ndarute nk'ayo ariko njye byo nzi nza ndwanye ni ugufata abana b'abasore akabamarira mu magereza abandi akabamarira mu bisirikare by'inyeshyamba nta kosi wakoze warakubwira ngo songa mbere kijyana ukigeuka nk'umuntu apigwa risasi ya kitwa izo ni vitugana natufanyisha ahubwo noneho ubutatu twe dukora n'ibijyanire mu kigo yiri noneho n'abakongomani babimenye n'abanyakenya babimenye buri munsi uvuze igiswere nta yumve ko byanwa tuvuga n'ikiganiro n'icyacu ngabo niba uri kunyumva ngabo uri kunyumva ndakumva cyane uvuze akantu keza cyane tugomba aho kuzajya dushyiramo n'indimi ikindi nakunganiraho gatoya aho ngaho waruvuze wibaze uburyo ubungubu kuri kiriya gice cya ntuza cya Congo ubu bakubiswe basubiye inyuma mu buryo FARDC yazanye izindi mbaraga zidasanzwe kuko irimo gukoresha force aérienne igakoresha na artillery kubera ko ifite amaboko y'abantu baje kubunganira ariko noneho ikindi kibazo gihari ni kiriye na n'ubugaho hari n'abana bake mwihangane gato ni namutanga ho mwihangane gato wakusura kuri mute ubishoboka wakira kuri mute mukanya ndongera guha ijambo ukomeze igitekerezo cyawe yes thank you Adamu wakomeza ariko mu gukomeza kwawe ubanze utubwire ibyo bintu uri mu kuvuga ubifitiye gihamya ijambo ni ryawe urakoze cyane hari umuvandimwe umwe yari manyereka aka video kuko we ari hafi na hariya n'umupaka naza no kukakoherereza biriya bice bagiye bakurwamo abana bacu bahatikiriye ubwo nari mbikurije kuri uwo muvandimwe Ngabo arimo umwana umwe bafashe avuga ko bamukuye ku kigo cy'ishuri ako ibaze nk'uwo mubyeyi wereje umwana ku ishuri ejo bundi ndakuzumva ngo umwana ngo ari mu nyeshyamba azibaza uko yagezeyo yajyanwe nandi ni agahinda ni ikibazo giteye kirimo ababyeyi hano cyabateye impungenge kubera yuko hano nta mbabazi zihari ku rubyiruko ahubwo ni ukuvuga ngo urubyiruko barashaka ngo barwonke barukuremo imbaraga rufite ariko uwunguka yunguke ariko ikintu icyo gihari nuko urubyiruko rwinshi rwanze nubwo bwose haba tretoma force abantu bakajyanwa bakagiriya ariko nta bushake na bumwe urubyiruko rufite bwo kuba rwarwanirira agatsiko akaba mugabo witwaye Ivode ngo ni agatsiko k'amabandi ariko naje kureba nsanga umuntu wita ngo na abantu ngo ni amabandi akaza kuyakorera we aba ari iki kuvuga ngo nawe baba basa buriya barasa kandi uburyo umujura n'umubandi bose barasa bakora bimwe noneho hano buriya Ngabo ndagushimiye cyane imbaraga afite FPR sigaranye ni ikibonobono ntazo ahubwo guhuzagurika ngo gushyira abanyarwanda mu kaga kugira ngo bazabone aho bazarangizanya nabo ntabwo bashaka kugenda bonyine ntibashaka nk'uko bishoye barashoramo n'abandi hano rero bitewe n'inzara ihari abantu benshi bari gufatishwa indonke umuntu akaza akaba yatanga mugenzi we ku mafaranga atarenze ibihumbi 30-50 ni amadolari 50 bajya kureba ugasanga ni inzara
inzara yo kuba barifatishije abantu bakibwira ngo babigezeho ahubwo iteka ryose umuturage iyo yashonje bikubwiye nkagazaha uzasonza icyangugu uzasonza mu Mutara uzasonza ikigali cyangwa irubafu Gisenyi ntabwo uzamubwira ngo haguruka we ubwazihagurutse nta firimbi izavugwa izavuzwa uzahaguruka ari hano Kamonyi w'icyangu ugazibwiriza ibirisizi yibwirize ndakubwiza ukuri n'agahe gato bagiye kuvudukana iyi ngoma nakubwiye ngo ni ikibonobono icyo gisigaye abantu bari kwibona igenda gucyo gusa kuko buri wose buri muntu wese ari gukura mutwe urebe ubu ngubu imiryango yabo niyo iri kubona ibyangombwa bijya hanze barimo barazitira donc ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma opportunity igera ku bandi bantu cyangwa urubyiruko ahantu hose bari gufunga urebe ndaguha urugero corona yatumye zimwe muri politike z'ibihugu muri Afurika bahindura ingamba zabo memo na za guverinoma barareba akavuga ati reka turebe uburyo twakubaka zimwe mu nganda noneho kugira ngo barebe uburyo ntuza ekonomi yabo idashobora guhungabana twebwe icyatwishe ni kimwe hano bakoreye proje z'amaraso iteka ryose ni proje z'amaraso proje zo kwica proje zo guhungeta proje donc zo kwicikira ngo amuntu izi proje nk'izi ahanini umuntu uzikora iteka ryose uzakurikire nawe ziramubirindukana ntabwo amara igihe niyo mpamvu uwo babona ubu ni ikibonobono kuko imijinya y'abanyarwanda iri hano urubyiruko noneho nibyo nakubwiraga aho usanga umuntu ngo yarize wabivuze ngo arangije université utazi kwandika ireti isaba akazi warangije université yahiye ntayo umwarimu kwigisha arashonje umunyeshuri arashonje ese yakwigisha iki ibyo aguha ntareme byakumarira nigeze mbivugaho ubushize n'ibintu hano ngabo biteye agahinda binababaje aho ujya kubona ukabona umuntu yize sudire ariko ukamubona ngo ayoboye ikigo cya farumasi ese nkibaza bagete na farumasi bihurira he en fait hari ibintu biri hano bimeze nk'amayobera kubera iki umuntu ngo yabonye amanota menshi akaba afite gisunika igihugu hano kimeze nk'ubwato butarimo abantu bwibera mu nyanja donc bujya aho bushaka ariko urubyiruko nubwo bwose bafite iyo nzara bafite ubwo bubabare bakeneye uwabahumuriza kandi urabahumuriza singiye kukubeshya bazamujya inyuma ashinzwe wasubirana ijambo urakoze reka ubwo turihe ngabo ukomeze igitekerezo cyawe ariko noneho gira ubutumwa uha urubyiruko uha abanyarwanda mu kwikura mu bwoba ese birakwiye ko dutinya kadahumeka abenshi baravuze bati mwe muravugira hanze hano bimeze nabi kuri buri metero 50 hari umusirikare cyangwa abasirikare bafite imbunda nta wahaguruka hano ibyabaye ahandi muri Sudani muri Burkina muri Algeria muri Egypte muri Mali ahandi hose ntago byashoboka mu Rwanda no way ntibishoboka kubera ko kuri buri metero 50 hari abasirikare babiri bafite imbunda biteguye kurasa ariko ibyo bibazo turi kuvuga muvuze byose bireba abanyarwanda bose kandi abanyarwanda n'abasirikare na polisi ndagira ngo soza ngabo ugire icyo ubwira abanyarwanda cyane cyane urubyiruko ubutumwa waba uvuze kare mu kwikora mu bwoba ariko ntibukwiriye ariko kugira ubutumwa uba hano no tuganisha no ku musozo w'ikiganiro cyacu nicyo twari tugamije kubwira abanyarwanda ko FPR ariko adahumeka tudakwiriye nyacyo gukomeza gutinya ijambo ni ryawe murakoze cyane tena icyo navugaho kuri ibi ngibi uvuze ngo igihugu kirimo abasirikare buriya kandi wenda mu bumenyi mfite ntabwo abasirikare
niba tuvuge yaba ari muri metero imwe harimo abasirikare batanu nimba ari ikintu cya mbere kibaho kigoye ntuzi abasirikare dufite barenze miliyoni ebyiri dufite abaturage bangana dufite abaturage barenze miliyoni icumi bafite imbaraga bahagarara bakarwana n'umuntu ntabwo abasirikare baturwanya icya kabiri nabo muri abasirikare dufite harimo abafite ibibazo nk'ibyacu duhuje nabo bivuze ngo harimo abashyigikira FPR hari n'abashyigikira abaturage bavuga ati twebwe turi ibihumbi magana atanu n'abasirikare ibihumbi magana atatu bashyigikiye leta ibihumbi magana abiri bishyigikiwe abaturage ibihumbi magana abiri byibuze na miliyoni zirenga zirindwi z'abaturage wenda bafite imbaraga barwana abasirikare basigaye badushobora ese abasirikare icumi barusha abaturage batanu abaturage basigaye makumyabiri bagafata abasirikare bakabambura izo muri bafite abaturage bivuze ngo nabo baba babonye imbunda kandi ntabwo abaturage bari bazi kurasa harimo warekeka mugenzi wawe ati barasa gutya agahita amenya kurasa ntibazatekereze igitero cyo kuvuga ngo ntihagire abantu bigaragambya ntihagire abantu bagera ku ngabo irwanaho ngo bazarasa nibarasa nibo bazabakongeje intambara ni jenoside n'izaba ijya kuba mu gihugu ariko ntabwo izitwa jenoside noneho izitwa kwirwanaho njye niko nayita kuko iyo ngiyo ni abaturage baba bari kwirwanaho mu gihugu cyabo ntabwo kuzaba bwateye ubundi ahubwo ikizaba cyabaye ni abaturage baba bari gushaka uburenganzira bwabo niho nzareba aho bizandikwa ko yari jenoside izaba yari ikinone cumi n'eshatu muri buri magana abiri mirongo ine na bitandatu magana atatu n'umunani ukurikije yego adamu urimo kuvugiramo kumva sinzi ko wakira kuri mute adamu urugero ya sasa icyo nari ngiye kuvuga ngo inama naha nk'urubyiruko cyangwa abajene cyangwa abantu abanyarwanda muri rusange mureke twivuge kuko ikintu nzi neza ijana ku ijana buriya n'umwana yabana n'ababyeyi ababyeyi bo bamukubita cyane bashaka kumukubita imyaka itanu imyaka icumi yigeze cumi n'itanu wa mwana atangira kwivuganira na nyina yajya mu byo ati vayo hano akaba yakavuga ati ma ndanze akihakana bivuze ngo atangiye kugira gute kwivuganira na za nkoni yakubitwa kuko niba zari makumyabiri mu cyumweru zitaziba zitatu hari ari naho zigera za nkoni zigashira bivuze ngo natwe imyaka tumaze turyo dukandamizwa n'ubuyobozi bwa FPR bamenye ngo aho bigeze hari umuntu wakandamije akiri mutoya amaze gukura yaramenyereye kuko yaramenyereye bivuze ngo agiye gushaka azaza uburenganzira bwiwe bivuze ngo icyo nabwira buri muntu wese wumva ko akeneye kugira ubona uburenganzira bwiwe igihe kirageze igihe cyarageze dufatiraneho ibihe bigeze twirwaneho tubone uburenganzira bwacu igihugu cyacu kigira amahoro kuko nitugomeza kuvuga ngo turatinya nde ntabwo dutinya hari n'impamvu yo kuvuga ngo turatinya nde ubundi kwanza turatinya uwuhe muntu nimba tudatinya inzara twebwe iturembeje ngo dutinye abantu batwicira abana dutinye abantu batwicira ababyeyi turatinya bari abantu ngo turatinya naho kwivuganira ngo bigende gusa nimuze nimuhaguruke mwivuganire turwanire ukuri kwacu rubyiruko kandi mwe kajya mwemera ko hari umuntu bajyana muri ziriya ntambara zo muri kongo nunagera muri kongo ngewe nibigeraho nzayambarangira n'inzira muzamucamo mugacika mukigendera kivuga niba kurasa bazakurasa ariko ntushobora guhuza muri bekajori ariko ntuzajya kuhasiga gato hariya muri kongo intambara y'imuventuri igiye kurangira kandi izarangira imuventuri itsinzwe kuko ntibazi icyo barwanira ni inda nini ni amabuye bari bagiye kwiba barayabonye wenda nta wamenya cyari ibindi bari bagiye kuvana mu gihugu bari bakeneye barabibonye kagame yashutse bari abanyamasisi ashuka abandi azabata muri ziriya ntambara barasa bongera basubire mu budani cyangwa basubire mu rwanda nk'aho babaga ikibungo ntibabaga ikibungo kurasa ugiye ikibungo basanga barabasirikare bose babaga baracyari tabazi ko tutazi n'amazina yabo nk'uko tuba tubazi tubafiteho amakuru ahagije kandi rero imventuri uwa hari igihe kizagera nayo igahindukirana u rwanda igahindukirana kagame itubahirije nk'ibyo yabemereye bamwatake nabo bamurasaho ubu noneho abone ko akeba wagera mugenzi wawe nabo bakakugereramo icyo cyo ndakizi neza nzi ko iyo nambara muvandimwe bavuze ngo basubije inyuma si ugusubiza inyuma birabira ibinyamakuru byo mu rwanda bivuga ibintu by'ibinyoma hari ibinyamakuru bivuga ukuri kashyiramo ko mu rwanda cyavuga ngo imventuri yararashwe banza bahita bagifunga ndetse bakagufunga wigikorera kuko abanyarwanda babashyizemo politiki yo kubabeshya ibintu by'ibinyoma kongo ndayizi nk'uko nzi igihugu cy'u rwanda nubwo ntavuga ngo ntabwo nyizi yose ariko noru kivu siti kivu ndayizi izo za masisi baba bari kuvuga ngo za rucuru ngo za bunagana za buti
tembo za ahunda hazi nzinfite na bavandimwe banje bari inshuti zanje zirumva mvugana nabo bati nayo inventory hari yaragi bashaka tujye twaheza ibimenyetso so tujyana twifotoreze tubaho na inventory hari ko kaza fatulesha abaturage abanyarwanda bakaguma muri ibyo ngibyo ngo inventory uravuga inventory urayiziweho umunyarwanda uri nyamasheke cyangwa umunyarwanda uri muhanga cyangwa umunyarwanda uri mu ruhango asanga ari mu bandi bagabo bagenzi be ko inventory akubise farde yayikubisuza iki ihora wewe abaje mu kamenya igihugu cyacu bazo dufite mu kareka ibyo kujya mu bihugu byo bazo bya Kongo ko murashobora Kongo mu ntambara itatu donc sino Kongo ntago rero dushobora Kongo mu ntambara ko murashobora abanyarwanda mu ntambara na Kongo tutazabasha kurwana Kongo turusha buri kimwe turusha amafaranga turusha abaturage turusha buri turusha buri kimwe iriya mwigeze ngo amuzi ngo kurasa murasa ibyo abandi batarasa izo ntambara bazazibona sinzi irimo njyewe nzarwanira ukuri kwanjye ndwanira igihugu cyanjye n'ikinaniye kukirwanira nzemera mfite nk'imbwa n'izindi zose nyine banjye banjugunye ako sinzarwanira mbere muri Kongo njye icyo cyo ndakivuze ndakirayo mu rubyiruko umuntu uri kujya kurwana muri Kongo uza kujya kurwana mu gitondo nyandikire ngiye ku mbuga zanjye murangira inzira yacamenye kurwana bamurase nimba ari byo akeneye ariko n'urwanda igihugu cyawe ukakomereka nizere ko uzakomera kubwira ko ntabwo uzaba ukomeretse umutima iki nicyo nababwira nubwo abagabo mureke turwane igihugu cyacu kurwanira njye karagatsiko kabara abasaza amaze gusaza basigaye birwa bishimagura amaboko kugira ngo barwaye shishika mu bareke bari abasaza ntabwo wabibonye se hari ahantu utabibona urayishimira intoki kugira ngo arwaye shishika ari ahantu utabibona njye ndareba ntabwo ndi impumyi ndetse sindeba ababeshye mu ngenda rebo no sira ntago ari indwara gura wishimagura ariko ubwo ari uko batisize abafite umwera ko bari gukoboka amaboko umuntu w'umuperezida yabura amavuta yo kwisiga yani indwara cyane nimba atari indwara arwaye ni ibyaha biba biri kumurya mu ntoki z'abantu yagiye amenera amaraso ibyo nabyo byashoboka hari ibintu wavuze mu giswahili wabisubiramo cyangwa se ukaza kubigendekera nkazabishyira nkazasaba abantu hasi bakabizabishyira kuri titre kugira ngo abantu bamenye neza ibyo ari byo ari navuze ngo gusunga mbere kujyana baragira ibintu bavugira ngo babwire abana barakubyana muri Kongo bakubyira ati sunga mbere ukigeuka nyuma barakupiga risasi ya kichwa iyo sasa si ni ukuri se barakubwira ngo genda nyine jya imbere wahindukira inyuma barakurasa kuko baba bakubwiye ngo jya imbere ariko icyo nabwira abantu siyo turi abanyarwanda ariko twebwe n'indimi tumaze kuzimenya nubwo ntaruzi neza ariko ntabwo navuga igiswahili gipfuye njyewe nzanumva ibinyamakuru bavuga igiswahili nkumva ibyo bari kuvuga nkasanga ibyo binyamakuru mu Rwanda babihinduye ntiba babihindura mu kindi kinyarwanda kitari icyo nzi wasanga nka titire ari kuvuga ngo M23 imepigwa hadi ikarudishwa nyuma nkasanga banditse ngo M23 yirwanyeho ngo bahanganye na FARDC bazabeshya abantu bo mu majyepfo babeshya abantu bavuze ngo imepigwa nimba gukubitwa bihuye no kwihagararaho icyo ntabwo ari igiswahili ibinyamakuru bijya bibeshya abantu njyewe nibyo nakurikirana namaze kubivanaho si nk'ibikurikirana kuko nasanze ari abanyabinyoma arakinyi wajiwe sisi wajinga sisi tumiyerewe akigati ngabo urakoze cyane singuce mu ijambo reka duhe ijambo na Adamu Rugero nawe agire icyo avuga kuri iyi ntambara agire icyo abwira urubyiruko Ashiri urakoze cyane ikintu cyo nabwira urubyiruko ko ababyeyi babo bababyaye kugira ngo bazasigasire umurage wabo bazasigasire ibyo basize ntago bababyariye kujya guhambwa ku butaka bw'ikindi gihugu ikindi urubyiruko rwagombye kumenya rumenye ko babashuka barabashuka agatsiko karabashuka karabashora ntabwo urubyiruko rwabaye ikiraro kugira ngo ushaka kugura indege amazu ushaka kubaka ngo abanze ajye kubanyuraho urubyiruko nirukanguke rumenye ubwenge rurebe kure kuko ibyo babashukisha byose ni inyungu z'umuntu ku giti cye si z'umuryango wawe nubwo bwose ibihe birimo kutwereka ikindi kintu
ariko ibi byo kubashuka ngama nama ngama conference ngo hahiye ngo muze ngo mudufashe ngo harahantu ngo hagiye kuboneka ngo akazi ni nabyo nabari abana bari kuvugira hakurya ko babwiraga ko hari amanama agiye kuba hari amafaranga baba angahe si 5,300 utekereze warubyiruko wowe ufata umubiri wawe donc ubwenge bwawe ukitanga hejuru y'5,300 bitatu na amadorari atatu ugapfira umuntu ntabwo bibaho menye ubwenge umenye ko umuryango wakubyaye kugira ngo uzabe umugabo ugire abo urera nawe ubwawe iwanyu bakubone ko hari inkingi bafite mu muryango wanyu cyangwa muri sosiyete nyarwanda urubyiruko rero turi hano twe turimo kubona byinshi birenze ibyo abantu benshi babona nabyo mwene data yavuze ngo kuri metere 5 hari abasirikare ariko nkubwiza ukuri hari abasirikare b'urubyiruko benshi bavukana mu bice tubamo wakubwira ngo nabo barakubwira ngo hakenewe donc determination kandi kubwiye umunsi bazakora n'inyenda bazaba basivile bibarimo Kigali yabyumva itabyumva bazakuramo imyenda babe basivile imbunda bazitabe ntabwo umusirikare yarafite atekereza gutyo kuko ubundi ararwanira iki umuntu yarakwikira kumara agutwara abari umuntu bawe agutwarira ibyakagutunze ngo ngaho ujye imbere gutese ntabwo bishoboka urubyiruko rero no kureba kure mukareba igikwiye kandi naho ibyo abantu babizeza ntacyo ntakirimo narangiza mbabwira ko ibyo byose burya bajye bareba ababyeyi babo cyangwa abanyarwanda ubuzima barimo n'ababaruta ubuzima barimo kubera iki abaharaniye igihugu kugeza aho kigeze ubu bari hehe basubiza amaso inyuma barebe bibaze bati ese FPR ijya guhaguruka igafata igihugu abatangiranye nayo bari hehe ako kanya bazahita babona igisubizo ntabo benshi barafunzwe abenshi barapfuye abenshi barahunze niyo mpamvu rero urubyiruko mugomba kumenya icyo muri cyo imiryango yanyu ibakeneye kugira ngo mwubake mubeho neza niyo message nabaha murakoze urakoze cyane Adam Rugero ku bari bakurikiye iki kiganiro by'umwihariko urubyiruko n'abanyarwanda muri mu Rwanda Adam Rugero ariyo ku Kamonyi David Kayitere nubwo yaje kugira izindi nshingano zimuhamagara bigatuma adakomeza ikiganiro nawe ari Nyagatare nangabo nawe ari mu karere kandi igihe iyo kigeze ajye Kigali ku mpamvu z'umutekano we ntago twavuga uko bigera n'igihe agendera ariko ndagira ngo gusa mbashimire ku butwari bwanyu nizera kandi ko nabane namwe ubu butumwa babahaye izi risque bafashe uku kwitanga bagenzi banyu bafite mu kuvuga karengane mu kukamagana mu kubabwira uburyo leta idakurikiza amategeko si leta bivuze ngo ntikwiye kubahwa ubutumwa twizere ko mubwumva twizere ko mukomeza kugira imbaraga mu kwirwanaho nta muntu uzabazanira nta muntu uzigera abashyira cyangwa bazanira ubwisanzure n'ituze n'amahoro ku isahani bizasaba ko twese hamwe mu mbaraga zacu zose aho turi hose duhaguruka tukabiharanira kubiharanira nta handi binyura n'ukwikura mu bwoba ngabo mukanya babwiye yuko abasirikare bashobora kuba batareze na 2,000,000 niyo bagera kuri 4,000,000 abanyarwanda n'imiliyoni 13 abo basirikare kandi mwibuke ko nabo muri bo bafite ibibazo bamwe amafaranga ntibayahembwa abandi inzarira bishe imishahara iri hasi ibibazo umuturage afite n'umusirikare bimugeraho niyo avuga ngo umusirikare ntimugeraho ariko abo mu muryango we batari muri icyo gisirikare nabo bagira ibibazo ubwo rero banyarwanda banyarwandakazi mutekereze neza muhaguruke duce iteka mu gihugu cyacu ko nta muntu uzongera kugira abanyarwanda ingaruzwe mu hoto amena maraso yabo abicira ubuzima abicisha inzara abimubwisanzure yima nabantu bafite ubuhanga mu buryo butandukanye gukorera igihugu cyabo
ibingibi bigomba kurangira byanze bikunze. Murakoze rero kubitanze muri iki kiganiro, abandi reka mabwire ngo nahavuba. Urakoze cyane Ashiri. Yego, urakoze nawe cyane. Музыку зайка.